nemeye nta gahato ko wowe mukasekuru Noella umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Abikunda Constantine umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Twavuze abishyira mu filime ndetse no kwiga no kuyakora ntabwo tugizwe nayo aba umuvandimwe natangiye mvuga ngo nzamenyera gute kurara mu cyumba cy'abashyitsi kwa Boni kuko nageragayo aryamaho mbona hagati aho nyine stile icyumba cy'abashyitsi nta kibazo bakaba ni mu icyumba kwa Boni nzajya mpagira nzaho nziko rwose wibuke aho usize muvandimwe Ukunda mutazongera kukubona ni wowe kara ngoma yanjye ni wowe gapfa ngoma yanjye ni wowe kara ngoma yanjye ni wowe gapfa ngoma yanjye ni wowe Noella. Kongeraho ko hagomba nyine bagomba no kubana ibishyingirwa umwe ashobora gutegereza mugenzi we mu gihe kitarenze umwaka. Nyuma y'umwaka nta mpamvu zifite ishingiro uwashyingira mu gihe mutabanye nk'umugabo n'umugore ashobora kujya kubimuregera bakabasaba ubutane mu rukiko. Ishyingirwa kandi rigira inkurikizi cyangwa se rigera no ku mutungo w'abashyingiranywe, ikaba ariyo mpamvu hagomba kujyaho uburyo bwo gucunga umutungo yose kuko yemejwe n'itegeko. Ubwo yose nyine aremewe. Hari ivangamutungo rusange, ivangamutungo muhahano n'ivanguramutungo risesuye. Ivangamutungo rusange tukimara kurahira bihita bijya ku mutungo wanyu. Ni ukuvuga ngo ivangamutungo rusange ibyo umwe yari afite n'ibyo azatunga n'ibyo azabona byose bihita bihinduka ibya mugenzi we. Niyo mpamvu kugira ngo tubyumve neza duhera ku cyangombwa cy'ubutaka kwa kundi handitseho 50%, iyo ari abashyingiranywe bihita bigaragaza ko ari ivangamutungo rusange bahisiwe. Cyangwa se ivangamutungo abageni uburyo bahisemo ubwo muraza kubitubwira ko muri benshi. Ivangamutungo rusange, ivangamutungo muhahano n'ivanguramutungo risesuye, sibyo? Hari ufite abashaka ivangamutungo rusange ni bande? Ivangamutungo rusange ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo mucunguzi n'amadeni ya banke twese niyo tujya kubashyiriraho. Nibyo murakoze cyane, tubaha amashyi. Ivangamutungo rusange ni nziza ariko n'ubundi bisaba ko abantu bagumana kugirana icyizere. Ntihagire umuntu wisha mugenzi we umutungo yari afite cyangwa se azagira n'impano n'izungura n'imyenda aba afite. Si bikoze n'udutungo n'imyenda se kibi ni ukurya umwenda akamwishyura ariko umugabo n'undi mwenda akawishyura. Inshingano nyuma yo kubana, inshingano ya kabiri nk'abashyingiranywe ni inshingano yo kurera abana no kubitaho abana tuzabyara. Kubera ugushyingirwa abashyingiranywe bemera inshingano yo kwita ku bana bazabyarana, kubaha ibibatunga no kubarera bishingiye ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Iyo umwe mu bashyingiranywe ateshutse kuri iyo nshingano, uwo bashyingiranywe cyangwa undi ubifitiye inyungu ashobora kubimuregera.
aha abana nyine twifuza turabifuriza kubyara tukabyara nk'uko n'akobwa tukungukira igihugu no gutunga munini dufite ariko tukongera ko tugomba kubyara abo dushoboye kurera Imana ibamugisha. Ingingo ya 204 inshingano yo guha uwo mwashyingiranywe umutunga. Buri wese mu bashyingiranywe afite inshingano yo guha uwo bashyingiranywe umutunga iyo bikenewe. Hanyuma uburenganzira ku mutungo nabivuze n'abagomba gufashanya, sibyo? Uwo rero niwe wawe rwose, niwe ugomba kurambararaho, niwe ugomba gutabara, niwe ugomba gufasha ndetse no kwirinda n'ubuhemu hagati y'abashyingiranywe. Ubuyobozi bw'urugo, abashyingiranywe bafatanya ubuyobozi bw'urugo rwabo, harimo kurwitaho ngo rugwize umuco mwiza n'ibirutunga no kurwubaka bigakomera, urugo rugakomera. Umwe mu bashyingiranywe yihana inshingano yo kuyobora urugo iyo udashoboye kuyikora, batabyumvikanaho bikemezwa n'urukiko arizo nzego zifite ububasha. Hanyuma buri wese mu bashyingiranywe agomba kugira uruhare mu gutunga urugo rwabo bikurikije uburyo n'amikoro ye, sibyo? Urebye n'izo ngingo, nongera kugaruka nyine ku irangamimerere. Hari igihe iyo twashingiye ku wa 4 wa nyuma w'ukwezi niho dushingira ikingirwa rusange, irindi ni igikumwe abantu bagura kigura 50,000 indi minsi. Rero twongera kwibukiranya nyine cyatumye muza hano nta kindi, turabakunda. Urugo ni ishingiro ry'iterambere ry'igihugu, sibyo? Turabifuza rero ko bose mugira urugo rwiza, sibyo bageni? Ukwitaho igihe utashoboye kwiyitaho. Urugero, niwe muntu ushaka kugukarabya nyuma wenda y'ababyeyi bakomeye, tujya n'umugisha ibintu tuba tuvuga biba ari itegeko rero ryasinywe na nyakubahwa perezida wa repubulika. Ni ukuvuga ngo kutabikurikiza rero ubu uhemukiye nde? Umukuru w'igihugu wabishyizeho umukono, sibyo? Icyo bivuga ni iki? Icyo bivuga ni uko muri aha ngaha uko mbabona, ngira umugisha ko ndi imbere yanyu mwese murambona, ariko nanjye ndababona mwese. Uko mubona twese ndari ku mutima udasanzwe atubwira ati ndimo ndahahira ikibasumba cyane, ikibasumba duniya yote sha. Nyine ugahora rero ushaka kujya kureba ikibasumba cya Ibrahim. N'ubu ngubu yatubwira nawe mutse bari i Kigali n'undi cyangwa ku kibasumba. Turamuhendeye turamubwira uzatuzanire ikibasumba tumurebe. Amuzaye dusanga urugero rusange. Wenda nta nubwo ari muri b'abakobwa bavuga ngo bageze baje kubona muri ba misi. Oya, ni ikibazo kuri we, ni ikibasumba hehe duniya yose, isi yose. Wa mugabo we ni ikibasumba duniya. U Rwanda rwose ni ikibasumba cyawe, East Africa ni ikibasumba cyawe. Ubwo rero nyine ugomba kumukundwa kaza. Abakobwa bari hano, abagabo bagira ingufu nyinshi agufashe mu kaboko wakumira, umutima wawe uhagarara. Urumva? Ariko bagira umutima, bagira intege nke cyane imbere y'umugore wubaha. Urumva? Abagabo bagira imbaraga z'amaboko, ariko bagira intege nke imbere y'umugore umwubaha. Icyo musabwa rero, icyo dusabwa ni ukubaha abagabo bacu. Nubwira uti nzakubaha, reka amakuke rero kubivuga. Icya 5 ni ukutabara uhereye umunsi umwaka ugashira, nyine mutabana n'umugabo n'umugore nta mpamvu zifite ishingiro. Ikindi cya 7 ihohotera rishingiye ku gitsina, kutabona ukabashinja ku bushake bwabo. Hanyuma ariko iyo umuntu twagurira kwahukana urugo no kuturugo nabyo umuntu yabikoregera, ariko ibyo si ibyacu hano. Twebwe tuza gushyingira, ibyo ni iby'abacamanza n'urukiko, ibyo si ibyanyu. Gusa nabivugaga ntihitira
ariko ikintu wumva cyakutanya na mugenzi wawe icyo ari cyo cyose gihinduka igitotsi, sibyo? aka kadomo tukita bya bindi maze kuvuga kari ku mwenda w'umweru kikaba wagize se aho umuntu yongera kuwambara aho umuntu yongera kuwambara iyo wambara wenda urimo ibisanzwe ariko ntabwo wawujyana mu birori nk'uko ni urwo rukundo rw'umugabo n'umugore. Igisabwa ni ikirere kujya akadomo kadahoraho buri mugoroba ikiganiro cyangwa kubatse urugo uko muhuye gihanagura amakosa buri wese yakoreye mugenzi we buri munsi kugira ngo urugo rwubakike ni uko habaho guhanagura, sibyo? Ntabwo umugabo ubonye ari marayika, ntabwo umugore ubonye ari marayika, ntabwo turi beza cyane, ariko igihari ni uko buri wese ahora ahanagura. Kandi uwo musheri wawe ukamenya ko ari umuntu wawe ushaka gufutika kandi akaba yiteguye no gusaba imbabazi ndetse no kuzitanga, sibyo? Yemwe bapanye n'amahene, sibyo? Hanyuma bizera rero bakongeraho no kugira gute no gusenga, hanyuma gukora, gukundana, kuganira, kubahana, kutagira icyo umuntu yahisha mugenzi we, kudahemukirana, hanyuma nyine ubundi bigacamo kubaka urugo neza. Kimwe agiye gukora akagisha inama mugenzi we ntagiye wumva ko ari ufite ibitekerezo bizima gusumba ibya mugenzi we. Hari ikindi bapanye na marine mwakongeraho bakarahira ntacyo isigaye rero tubifurije urugo rwiza, urugo ruzima, urugo rugendwa, urugo rukundwa no kubyara ahubwo n'akobwa ibindi nyine tukajya tuganira. Ikindi hari ikintu bita telefone muzifite twese, telefone ntizabasenyera ngo naka yanyandikiye yakwandikiye wese ngo yanyamwandikiye ngo bigeze gukundana ngo yamwandikiye ko amukunda. Nawe mfata ni megate yegura mega nyinshi umwandikiye ko umukunda inshuro 1000, kandi urukundo rwawe mwebwe mubana nirwo ruba rukomeye gusoma undi ushaka kwiba urwo rukundo rwacu. Uwo muntu uza kwiba mujye mumurwanyiriza, sibyo? Murakoze, tugiye kurahira. And here we are for a lifetime. ahubwo ndashaka ko mwanza tugatuza twakira intego zabo. Jewe abikunda Bonaventure maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranye, nemeye nta gahato ko wowe Mukasekuru Noella umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you. icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko abikunda Bonaventure umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's
It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Forever and ever, for a lifetime. Forever, forever. My soul found you and fell in love. Now I can't get you out of my mind. Your tears, your touch, your lips, your love, your laugh, your songs, your stories. Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your stories. Our tears, our prayers, our laugh, our love, our smiles, our songs, our stories. They're ours for a lifetime. I'll love you, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh, darling, say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. abaguhanze amaso bose tubashyize mu maboko yawe. nawe rero ukamuha cyane kandi nawe ukwiye kumuha. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Ubanza ko kari urukundo waganirije umutima wanjye, kuko kuva twahurana na rimwe nigera numva nzarambirwa. Uri seconda
buri munsi ngukunda nkaruka mbere nkubonye buri segonda buri munota ngukunda nkutazongera kukubona ni wowe kara ko mu mara yanjye ni wowe gapfa ko mu maguma yanjye ni wowe kara ko mu mara yanjye ni wowe gapfa ko mu maguma yanjye ni wowe nobera. Nakoze cyane buriya buryo mbonye yabwira abantu bakamukunda kandi rwose nabyo ni arakwaka umunezero umugore akunda urukundo uyu mugore My soul found you, kigira you found kinini me. kurusha ibindi ni amatwi Now I can't get you out of my urabona umukobwa w'umugore ukajipo Your tears, your touch, your lips, your love, your laugh, your songs, your stories. Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your igihe stories. utazabikorera mu Our buzima tears, our prayers, our laugh, our love, our smiles, our umugore songs, our stories. ibyo imana nyine yifuzaga yarabiduhaye none ubu tugashima For a lifetime, I'll love you. ubwire Two hearts, uzagire one beat. byarahungu n'akobwa kandi turabashyigikiye bamwe twavuzwe It's the little things babishyira mu that filime make our hearts ndetse no kwiga no kuyakora It's like I can ntabwo tugizwe nayo when you mboni anyisha ibintu byinshi mu buryo bwo kubana n'abantu amuza n'amafamiye inshuti ze anyigisha kubana mbere na mbere ikimukuyeho kuko mboni azi kubana mboni buriya agira urukundo aba umuvandimwe natangiye mvuga ngo nzamenyera gute kurara mu cyumba cy'abashyitsi kwa mboni kuko najyagayo aryamaho mbona hagati aho nyine stili icyumba cy'abashyitsi nta kibazo bakaba ni mu icyumba kwa mboni nzajya mpagira nzaho nziko rwose wibuke aho usize muvandimwe rero mugende mutegura udukenyero nk'utu rwose twiza muzongere mudushananire. Murakoze, murakarama kandi murakoze. with you. Iyo bitandukanye imitima ibisatirana siniyumvaga ko jyewe nawe warambana bigeza I know we'll iby'ubuto bwacu byari nk'agafilime kukihotaye niko twakinaga imbonaga ijoro ryose butaye n'uyu munsi ufite umutima w'ubwoko bw'ubuziranenge ntacyo gushinja wambaye byose naranyuzweyo uri marayika uzarenza mirongo irindwi turi kumwe wowe marayika uzarenza murakoze rero nzajya murashimira muhaguruke dusoreshe isengesho rero mama for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear